Guys, nongeye kubasuhuza, nizere ko mumeze neza cyane. Muri make mumaze kubona ko ibintu bitangiye kujya ku murongo. Ese guys, mbere na mbere tutarakomeza kureba iyi video, mbabare wandike comment niba igice cya 52 aricyo final, niba cyagushimishije. Mbabare ubyandike muri comment niba byagushimishije cyangwa se byakubabaje. Andika imitima myinshi cyane niba byagushimishije, hanyuma unasharinge bagenzi bawe. Ese koko guys, ari wowe umaze iriya myaka yose 30 utabona n'ababyeyi bawe, uzi ko ababyeyi bawe bapfuye? Ikintu cyo ugiye kunsubiza nicyo nkwisabiye. Ese ari wowe hakaza umugabo akavuga ati: "Nzi ahantu hari ababyeyi bawe", wagenda? Icyo nacyo ugomba kukinsubiza. Guys rero, ndagira ngo tujyane akantu ku kandi. Ubu ngubu filime igeze ahantu iryoshye. Ndagira mbamenyeshe ngo ejo muzabona ikindi gice cya 53. Guys rero, mugiye kumfasha tujyana akantu ku kandi, munsobanurire nanjye mbasobanurire. Niba ushaka kumenya amakuru y'iyi filime yose, hamagara 0790300842, hanyuma ngusobanurire. Ese koko guys, ubona Nyirankotsa ibye bimeze gute? Ese bizagenda gute? Ese biriya bimba azabikukana? Cyangwa wabonye n'ukuntu ba Claudia byabacanze, batangiye gusaba imbabazi bitagishobotse? Gusa icyo nzi cyo ni uko biriya bihembo batazabikukana. Ibaze ko ba Claudia babwiye Ivi ati: "Tubabarire tubanze twiyunge na Aime," kugira ngo murabona ko impamvu bavuze kuriya ni uko Aime agiye gukira, agiye kubona amafaranga menshi cyane. Rero niyo mpamvu bifuje ko babanza bamusaba imbabazi, Aime azi neza ko akiri muri bwa bukene, kugira ngo bamufatirane atarakira, niko nabivuga. Ariko gusa icyo nzi cyo ni uko Aime agiye kubona ababyeyi be batarasabana imbabazi hamwe n'umuryango wa ba Claudia. Guys rero, ndagira ngo tujyane akantu ku kandi. Ese koko iyo witegereje Aime ndetse na Ivy, mubona ari nde uzasanga Alex? Ko mubizi neza ko Aime akunda Alex, mwabonye n'ejo bundi uriya musore ashaka kubakora ibishitani, ibyo bishitani mbabwiye nyine. Kiriya gihe murabona Gigi yaratangiye gushora Nyambo mu busambanyi. Mwabonye uriya mugabo wari ugiye kumugura, ukuntu Aime yavuze ati: "Njyewe mfite chéri wanjye ariwo Alex." Nkibaza ngo yamubwiye Alex, uwo musore yari amuzi? Ahubwo nawe watubikurura ukavuga ati: "Uko biri kose niba yaramuvuze gutya, aravuga ati umusore wanjye ni Alex," bigaragara ko amukunda cyane. Ese ari Ivy ndetse na Aime, ninde uzasanga Alex? Ariko njyewe icyo nzi cyo ni uko Aime ari we uzasanga Alex. Aho wakibaza ngo ko Ivy amukunda cyane, ibyo ntabirenze, kuko natwe abo twakunze bakaduhemukira ni benshi. Ariko icyo nzi neza cyo ni uko uwo nguwo Aime azakundana na Alex, ni nabo bazashakana. Gusa guys rero, icyo mbabwiye cyo, nimutegereze, tugiye kubaha iki nicyo gikurikiyeho. Nzi neza ko byose, ukuri kose muzahita mukumenya muri filime, niba iryoshye cyangwa se itaryoshye. Gusa icyo nzi neza ni uko twayiteguye neza, muri make izabashimisha. Uretse rero reka mbasezere, mbabwira ngo ejo mwitegure. Gusa ibyiza biri imbere, ntimucike intege. Ejo turaza kubaha filime, turabaterekeraho muri make. Murakoze cyane.